Hey guys, what's up guys? I'm doing all right. So guys, today nagarutse cyane kuko nabwiye ko ntazabatera irungu cyangwa se ngo mbatenguhe. Ejo namuhaye update y'ukuntu cyangwa se breaking news y'ukuntu Donald Trump bari bamurashe bamusanze noneho iwe mu butaka bwe kuri golfe ye ahantu yubakiye yiguriye, mbese ahantu iwe bagashaka kumwica, ariko bikaza kurangira bitagezweho. Uwashatse kubikora agafatwa akanafungwa, cyane cyane bakanamufata nta kintu arangiza, nta muntu arica nk'uko ubushize byagenze, nta muntu arakomereka. Yes, ejo nababwiye ukuntu Kamala Harris yabivuzeho akavuga ukuntu bashimishwa n'uko Donald Trump nta kintu cyamubayeho, ameze neza, anashima Imana. Arongera asubiramo avuga ati, ubu bukozi bw'ibibi, ukugerageza kwica abantu ntabwo kuzakomeza. Ibi bihano bigomba gucika, ibi bikorwa bibi bigomba gucika muri iki gihugu, tugomba kubirwanya twivuye inyuma. None mbahindukira mbabwira ukuntu ku rundi ruhande perezida wa USA ubungubu ariwe Joe Biden yavuze ati ibintu bigomba gucika, kandi turashima Imana ko noneho kuri inshuro batigeze bamukomeretsa nta kintu yabaye. Niba Donald Trump ameze neza, Imana ishimwe. Ashimira umukuru wa polisi wo muri Miami, mu gace atuyemo Donald Trump, wagerageje gucunga umutekano neza noneho kuri inshuro barangije bararekeraho nyine, bisa nk'aho bituje. Ariko muri uyu mugoroba urumva byabaye ku cyumweru, ariko mu mugoroba ku cyumweru haje kugaragara indi update yatanzwe na Donald Trump, cyangwa se nawe yaje kugira icyo abivugaho nyuma y'uko yaragerageje kuraswa, nyuma y'uko yari amaze gutuza nyine yamfashe umwanya we ajya ku rukuta rwe rwa X, ariyo yabaye Twitter niyo X yari Twitter, ubu ngubu ikaba yitwa X. Aravuga ati, ibi bibazo byose ndi kugira, niba nariyamamaje ubushize singira ikibazo, niba ntarigeze ndaswa mu yindi minsi yari yose yigeze ibaho, aba ntangiye kuraswa uyu munsi, ibintu byose ndabishinja. Ubuyobozi n'ubutegetsi buriho muri USA ubu ngubu, cyane cyane ndabishinja abimukira, ndabishinja abantu batavukiye muri iki gihugu, kuko ubushize muri debate yavuze ko ngo abantu babimukira baza muri iki gihugu ngo bakayibirwa yo kurya ngo amapusi mbese cyangwa se amanyahuku cyangwa se kati ngo bayarira ku mihanda ngo nimbwa dog ngo abantu birwa ngo bimukirirwa bazirira ku muhanda ngo abantu ntabwo batekanye. So rero yavuze ati, abantu barya ipusi bakarya imbwa ntabwo abo bantu ari abantu bo kwizerwa. Ati, nibo bari kuza mu gihugu cyacu bagashaka kunyica, kandi noneho agashinja by'umwihariko Kamala Harris, uyu bahanganye nyine muri debate cyangwa se muri uko kwiyamamaza, niwe ari gushinja avuga ko ariwe ubiri inyuma, kuko yatanze amakuru cyangwa se yamuvuzeho ibintu bibi byinshi bikaba biri gutuma abantu babimukira ari bashaka kumuhitana n'ubundi bari inyuma y'ibi byose. Noneho nkavuga nti, kwa abo bantu bari kurasa ari uwarashe mbere, ari uwarashe ubwa kabiri, nta muratini urimo, nta mexican urimo, nta muafricans urimo, abantu bose bari gushaka kumurasa bose ni abazungu ba nyabo, ni aba white toto, mbese ni abazungu. Kubera iki ari kubishyira kubimukira? Kubera ari kubishyira kubimukira, agakomeza abishinja Kamala Harris. Kamala Harris ntabwo nizera ko ari winjiza abimukira muri iki gihugu, ariko still ari kubishinja Kamala Harris, avuga ko yamushajije ejo bundi muri debate, bigatuma avuga amagambo menshi agasara nyine agarengera, noneho bigatuma abimukira ari ukuntu bamwumva bakamurakarira, akaba ari we ushaka kumwicisha cyangwa se kumwica. Ariko ku makuru dufite, ku mafoto dufite, kuki n'iki, nta hantu hagaragara umwirabura ari ushaka kurasa, nta hantu hagaragara
umu Spanish cyangwa se bano bazungu b'Iburayi cyangwa se undi muntu wakure na bazungu kavukire binaha bari kumwihigira wavuga uti ni ibiki biri kugenda bite kubera iki abimukira bakomeje gutera ibibazo cyakora aza kwisubiraho nyuma aravuga ati yewe nta mwimukira nanga ntago ngende ntashaka ko abimukira baza nta n'ikibazo mfitanye n'abimukira abimukira nifuza ko baza ariko bakaza mu buryo buzwi bagapimwa amaceka bagabwa ipapuro byemewe bakaza ari abantu bizewe batakoze batagushije batamenye amaraso mu gihugu cyabo batisha abantu batafite background mbi ngo wenda ari abajura ari abicanyi babe wenda nyine bagomba kubanza baci bapimwa bagakorerwa irondora nyine bakabarurwa bagacekingwa apu bagaterwa imiti yibanze kugira ngo batazane indwara kavukire z'iwabo bagaterwa imiti yo kuba bashobora ubukonje bw'ina bagaterwa imiti yo kuba bashobora ibiryo by'ina bagaterwa imiti nyine like yerekana ko we mbese ari kwisubira avuga ko nta kibazo afitanye n'abimukira ahubwo we ashaka ko abimukira baza bagaca mu nzira ikwiriye mbese baza barateguwe ntibaza ari nk'ibivejuru ngo baze batazwe kuko ngo nibo ngo badutwarira utuzi ngo nibo badutwarira ngo buri kantu kose ngo buno ngo umutungo wagiye hasi cyane kuko abimukira baraza bakawutwara iwabo ngo ubumenyi bwose baraza bamara kumenya bakigendera ngo akazi abaturage bavukiye nta kazi bafite kubera ko abantu babaye benshi mu gihugu amafaranga aramanuka utuzi duhabwa tujya ku mafaranga makeya noneho ugasanga niba umuturage winaha atakemera gukorera udufaranga duke duke barwohereza akazi uwo muntu w'inkandagira bitabo wavuye mu bibera bihugu byo hakurya kuko uwo muntu we byanga byakunda ayo mafaranga araza kuyemera rero bigatuma wa muntu wari waramenyereye gukorera wenda amadolari 30 ku isaha hari kuboneka undi muntu w'inkandagira bitabo uri gukora ako kazi ariko agakora ku madolari 10 bigatuma rero amafaranga abura utuzi tukabura muri ibi bihugu kubera ko abimukira babayemo benshi so rero njye ndashaka ko abimukira bazaza ariko bakaza bacekinzwe bakaza bazwi bakaza bazwi background zabo bazwi ngo uyu muntu ni muntu ki ari capable ko yakora kino kintu ese n'umwicanyi ese n'umujura ibintu nk'ibyo rero bikantangaza uburyo yaba yisubiye agatangira gushaka kwereka ko abimukira ashaka ko baza kandi we mu bindi bintu yari yanditse kuri Twitter mbere yaho gato ya mbere kuri Noroswa riba nta n'amasaha 24 yari ashize we ubwe yarivugiye ati njyewe n'abimukira bamaze kugera munaha ariko bakaba bafite ibibazo bakaba batangiye kugira ibyo bashinjwa n'inkiko bakaba bafite ibyangombwa bituzuye bose nzabasubiza iwabo nyine ugatekereza ni ukubera ko atangiye noneho gushaka kumvisha abantu ko abimukira nta kintu batwaye bucya ashaka ari uko abimukira baza mu nzira nziza ese Kamala Harris abiri inyuma gute Kamala Harris ko ari we yishyizemo 99.99% ariko akamwegeranya n'abimukira ushobora kutabibaza ati ni gute ari kubihuza Kamala Harris ku muntu abantu batamuzi Kamala Harris avuka ku mugore w'umwirabura avuka ku bahinde nyina ari umuhinde kazi waje muri iki gihugu akiri mutoya cyane yahagera agashigirwa umuzungu so rero we abita bose ko arabimukira kuba waraje nyoko yaraje cyangwa se yaraje yagira naka kubyarana n'umuzungu cyangwa se kubyarana naha we kugezana n'ubu n'ubundi arakomeza kukwita kuri umwimukira akomeza kukubwira ko anatari iwanyu rero yavuze abimukira akabivanga na Kamala Harris n'ubu ndabashaka kwerekana yuko Kamala Harris mama yaje akiri umwana muto yageze inaha ashakana n'umuzungu abyara Kamala Harris so still Kamala Harris ntago amufata nk'umunyamerika ufatika ari nacyo yigeze gutangira mu minsi yashize igihe yiyamamazaga za 2016 atera amagambo Barack Obama avuga ko Barack Obama atari umunyamerika ese ni umunyamerika he natwereke birth certificate ye natwereke certificate y'amavuka ye ko ye yavukiye hehe ni gute muvuga ngo ni umunyamerika kandi waba ari muri Afurika ni gute muvuga ngo ni umunyamerika kandi waba ari Kenya nyine amuzana amagambo menshi birangira
na birangira Barack Obama yerekanye certificate y'amavuko amagambo arashira so rero mwakoze kwa nanjye mu biro bya byiza bye.